Kwizigira nyine bageze i Kigali, ahita yandika muri groupe duhuriramo ati: "Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi igeze i Kigali iturutse mu Misiri, aho yari imaze iminsi ikorera umwiherero muri FIFA Window. Abakinnyi bose bahageze amahoro, uretse Nige na Clement na Biramahire basigaye mu Misiri, bivugwa ko bari gushakirayo amakipe." Gasubiramo ako kantu. Ni nayo nkuru. Nkasubiremo some byose se cyangwa? Abasigaye ni bande? Abasigaye mu Akanyuma. Misiri? Usibye Basigajwe Nige na Clement na Biramahire Abedi basigaye mu Misiri, bivugwa ko hari ko bari gushakirayo amakipe. Abedi bye simbizi, ibyo nzi ni ibya Clement, nibyo ngiye kubwira Abanyarwanda. Clement aravuga ati nkwi, ati nkwa Clement. Clement imeze bite? Rugaju, uwo bita Nige na Clement yamaze kumvikana n'ikipe bita Ceramica Cleopatra FC. Ndazizi cyane izo ngizo, ntukigore. Uzi ko ni brand ambassador w'aya company, izo mba nzizi. Ceramica Ikipe yose Cleopatra. yitwa kwiba ku isi ukivuga izina. FC. Nzi n'iyitwa Imbabura yo muri Amerika Latine. Iyo bita Cleopatra Ceramica ni ikipe yo mu cyiciro cya mbere mu Misiri. Kandebe. Ceramica Cleopatra. Uretse ndebe. Ejo bundi yari no muri playoffs. Yasoje ku mwanya wa kane. Yasoje ku mwanya wa kane. Yari iri muri playoffs ejo bundi. Kuko Zamalek yabaye ya mbere, Piramide ya kabiri, Al Ahly ya gatatu, Ceramica ya kane. None se urumva itari iri muri playoffs? Irakomeye pe. Mvuze ibintu biri byo, mvuze ibintu bitari Ah, byo. nibyo. Izakina Sinkeneye Confederations Cup. Nibyo. Bana we. Bayita Cleopatra Ceramica. Ese Cleopatra, uri kumva ko uriya mu Cleopatre twize? Urimo urabyibuka se? Muri ntuze, muri Muri ibi bintu bya za histoire nyine. Bya histoire na Misiri ya kera n'abafarawo n'ibiki Cyane. byose na za Ceramica Cleopatra. Bayita piramide Cleopatra n'ibiki byose. Ceramica. Ikipe ikomeye, bagira ikintu cy'ikigurupe cyitwa Ceramica Cleopatra Group. Ni ikintu kinini cyane, bafite n'andi ma business hariya mu gihugu cya Misiri. Ikipe ko Ni ikomeye. ikipe nini cyane. Icyo mbaza, Uretse turebe. Bamaze kumvikana. Noneho Bamaze kumvikana, biteganyijwe ko ibikombe bitatu. Irakomeye. Biteganyijwe League ko Cup bitatu, n'igiheruka niyo yagitwaye 2024, 2025. Ruvuyangana aranyemeje hano, mbonye kuri Biteganyijwe ko kokoro rwose. mu masaha 24 uhereye none tuvugana, Clement arakora ikizamini cy'ubuzima. Inka ya mugabo muvuna ndendamika Ko ye. byihuse, ko Cyo bita byihuse, medical test. ko byihuse. Ikintu cyatuma Clement adasinya keretse ayitsinzwe. Oya, arayitsindwa. Test médical ntabwo yayitsindwa, ntabwo yayitsindwa Clement. Ibyanjye ndabira. Clemento rero, ejo bundi numvishe raporo ya mugenzi wacu Kayiranga Efremu, avuga ati abanyamupira hano baraganira cyane umuntu witwa Clement Nigena. Kwa kundi nyine tuba turi kwitegura kwakira umukinnyi uvuye nka Tanzania cyangwa se Uganda, ugasanga turamuganira, abantu bose baravuga ati: "Uyu mwana w'Umunyarwanda ukina muri APR akina te?" Bari very excited kujya kumureba no mu myitozo. Urumva ko bari baramaze kumenya ko uyu musore Clement Nigena byanze bikunze ashobora kuba yararangizanyije n'iyi kipe ya Ceramica Cleopatra. Cleopatra Ceramica. Batangira kumuganira rero, ariko Clement wamwegera agahita aguhunga kugira ngo adacikwa akaba yanarikubwira. Yahereye kare. Urumva rwose. Yahereye mbere. Noneho Clement ejo bundi yaciye amarenga, ni umuhanga cyane, nakunze ukuntu yakoze utuntu twe. Yifotoza yambaye jezi, urumva, y'ikipe yo muri Tunisia. Ya Club Africa. Ya Club Africa, kugira ngo atange ubutumwa ariko n'abayobya, muvuge muti ubu ntiyamaze kumvikana Club Africa yo muri Tunisia mu Barabu, ariko wongere uvuge uti ni gute byaba bitararangira akabikora? Bana y'umuhanga bafite Kumbe ubwenge bwinshi. yamaze kumvikana n'ikipe yo mu Misiri. Icyo mbaza. Arumva. Iriya kipe ikinamo agatipe murakazi Njye ndatunguwe. kitwa Fagri Rakai. Fagri Rakai, wa musore wavuye muri Piramide. Wowe rutazamuye. Yabaye muri Piramide y'Umunyafurika y'Epfo. Aguruka. Fagri Rakai. Eh. Mbaza ngo mwibukiye kuri Niwe yatakira. Gilbert wanjye. Eh. Gilbert wanjye niwe wabambwiye abo bakinnyi, simba mbaza. Eh. Gilbert niwe umpangira Piramide, arambwira ati bafite abataka bitwa Fagri Rakai. Yaciye muri Yanyuze muri Piramide Piramide. 2022 kugeza 2025. Kandi umuganga wa Gilbert cyane, umwemera cyane. Yakinyemo imyaka 3. Gilbert nawe akari mu bafeza bapanga. Ayivamo bamutiza muri Ceramica, ariko biza kurangira Ceramica Cleopatra imuguze burundu noneho. Ni Umunyafurika y'Epfo. Cyane, ubwo rero ari ikipe Ubwo ya rero Ceramica. abafana ba APR nta Ariko kundi. nkabona aba badefanseri ya APR ikomeza, ariko se n'ibintu bya Yunusu uko bishyushye. Ariko safande Aya ntabwo yabikorera yabarekora ari rimwe. babiri. Ariko ibintu bya Yunus birimo imbaraga nyinshi. Ariko nka Yunus we aracyafite n'amasezerano. Yunus aracyafite amasezerano. Yunus afite amasezerano. Ibyo imbere y'Umwarabu Aramutse ntibivugwa. agiye APR Transfer ya Yunusu yazamo APR, hazamo ibiganiro. Kuko ibya Yunusu, reka ndebe, hari umugabo ngo bari bategereje witwa, reka ndebe, baramumpaye, hari umugabo witwa Yazidi Mansuri, yabaye directeur sportif wa Esperance de Tunis igihe kirekire, ni Umunyatunisiya, ni Umunyalgeria. Hanyuma yari yazinze ibikapu rero yerekeza muri JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie, ikipe yo muri Algeria. Abavandimwe rero bari bariho bafasha Yunusu, aba bazungu dukomeje kugenda tuvugana, barambwira ko bari bategereje uyu mugabo kugira ngo abe ari we ubiha umugisha. Bambwira icyo gihe mu minsi 2 ishize, bambwira ko bigeze kuri 70% Yunusu yerekeza muri JS Kabylie muri Algeria. Kandi rwose aba bavandimwe sha biteye ubwoba. Harimo Algeria, harimo Tunisia na Qatar. Ni ahantu hari amafaranga rega, ahantu hari amafaranga menshi. Ubwo rero baba Barabu nibamushima ibyo avuga ngo aracyafite amasezerano, ntawanga rega 100, ntawanga 100 muri indi. Oya, yaba ari amafaranga meza, amafaranga bari gutanga ntekereza ko APR Ariko kugira ngo nyine asubize inyuma ukibaza ngo biragoye. Aba bakinnyi bari bamaranye imyaka myinshi, iyi duo yahita igendera rimwe, noneho bakagenda rimwe ari n'Abanyarwanda. Oya, nta kibazo. None se Manzi na Mutsinzi Ange ntibagendeye rimwe? Njye mbona nta kibazo kubera ko APR ifite uburyo ibara yabiteguye, ifite abandi bashobora Nko kuzamo. muri shampiyona ku Banyarwanda Reka cyaba ari nk'urugero, igihombo. ntibazanye umudefanseri w'umunyamahanga, urumva, uvuye muri Burkina Faso, uyu wakinaga muri TP Mazembe. Kapiteni. Kapiteni wa TP Mazembe. Yego. Ntibagiye kumuzana? Aramutse ahari, wenda agasanga abo ba Buduru na ba Alexis ntibafatanya, nta kibazo kuba bagendera rimwe. Rwose njye numva nta kibazo kuko na Manzi na Mutsinzi Ange bagendeye rimwe. Ahubwo icyo kwibaza, APR, urumva, ku kijyanye no kwakira amafaranga ntabwo ubona ari ibintu bashyize imbere cyane. Kuko iyo bayashyize imbere amafaranga Ntabwo cyane, bibashishikaje. bari kuba baratanze bano ba Clement bagize Bari kuba amasezerano. baragiye Al Hilal. Ahubwo bashaka kumugumana Yunusu, bakavuga bati reka abanze asoze amasezerano, cyane ko asigaje umwaka umwe, wenda nyuma akaba yajya muri ayo ma ekipe, bakaba baretse kumutakaza. Gusa umuntu yavuga ko Clement yaba agiye mu ikipe nziza, kuko buriya shampiyona Misiri yahoze ikomeye na mbere, ariko yabaga ikomejwe n'amakipe abiri yonyine, Zamalek na Al Ahly, Al Zamalek na Al Ahly. Ariko muri iyi minsi hari andi makipe yaje. Pyramide imaze iminsi imeze neza, itwara n'ibikombe bya shampiyona. Icy'ubushize niyo yagitwaye, uretse kitatwaye. Wareba ikipe ya Ceramica nayo ni ikipe iri gupushinga cyane, iri kugenda yinjiramo. Wareba ikipe ya Al Masry ya Micha Bonner, ejo bundi iri mu matsinda ya Confederation. Biragaragara ko rero hari amakipe nyine akomeje Za kugenda aza NPPI. nyuma y'aya makipe yandi. Ushobora kumva Ceramica ukumva ntuyizi, ariko ni amakipe nyine yari amaze igihe asa naho yazimiye, ariko ari kugenda agaruka n'ubundi, ku buryo nayo ari kwitegura kuba yajya ajya ku ruhando mpuzamahanga n'izo za Champions League, ikagera kuri za finali. Yabonye ikipe nziza kandi irimo amafaranga. Reka ko biza kurangira neza. Nuko nyine umukinnyi umuntu aba amwifuriza kujya ahantu heza nawe akazamuka, ariko APR bibuza umukinnyi, bro. Niko bigenda. Clement ni umukinnyi ukomeye, my friend. Ariko nyirango None najya se ikibazo ni ukumusimbuza, ahubwo kubona umukinnyi mwiza Yego. umusimbuza? Nicyo nanjye niho nibaza rwose pe. Naho kugenda twakagize abakinnyi benshi bajya hanze. Nta kibazo nyembi ifiteho, ariko uzabona umusimbura mwiza wa Clement, kuko Clement ntabwo ari n'importe qui. Clement ni umukinnyi ukomeye mwiza. Ubwo APR nyine ubwugarizi bwayo hari icyuho kijemo, ariko se ibintu byari Hilal byari byaravuzwe. Yego, reka twihute. Oh, Sibyo? numvaga umukinnyi yari uwa Hilal, birangiye bite? Njyana muri re. Ariko nyamara Yunusu ngo yarashoje. Eh, Yunusu ngo ntabwo yashoje amasezerano. Yunusu? Urebe neza rwose, umuntu ubimbwiye arabizi. Ariko Yunusu agiye na Clement yagiye, inkuba ikagira gutya igakubita hagati ya Ruboneka na Claude, bakavuga bati umwe avuyemo. Ariko Hagati ya niyo mugabo na Ruboneka bati bigenze Ruboneka we gutya. nta Ariko hantu. Nyamukandagiza ubwo mwayibagiwe. Rivuye, reka nkubwire ngo twayibagirwa dute. Nyamukandagira yacecetse, uwo muzi icyo acecekanye. Reka nkubwire, uvuye Clement agiye, reka wenda Yunusu ahagume, tukumva bati Claude bigenze gutya, umwarimu aramupapuje, bati ejo bundi Ruboneka nawe aragiye, bakagenda ari batatu. Ntabwo yabikora, ntabwo yabarekura. Nyamukandagira kwereka muri CECAFA Axel. Nibwo icyo kibazo uragisubizwa muri CECAFA. CECAFA ni umuriro. Icyo kibazo urimo kwibaza. CECAFA iraryoshye pe. CECAFA abasirikare baragusubiza. Iraryoshye pe. CECAFA irabimeze nka Champions Barakora League icyo iri hamwe. Barakora icyo bita quick reaction. Barareactinga ku bibazo urimo kwibaza muri CECAFA. N'ejo bundi ni mu kwezi kumwe, ni Mu muri gisirikare 30. siyo terime bayita gute? Nk'ado yakomereye nabi ugahita umugarukana. Oya, ubwo urumva nyine ni kumera nabi ugasubira inyuma, wakora icyo bita repli tactique, icyo bita riyoga, ukagaruka uremereye Uremereye cyane. cyane.